Mwiriwe neza abakunzi ba Touch Radio, nongeye kugaruka n'inkuru izagiza buri wa gatatu mu kiganiro cya Touch Changamoto. Ni inkuru yitwa Viral Love. Ego, ni inkuru itari ndende cyane, tuzajya tuyibanamo buri wa gatatu. Inkuru yacu dutangiye tubona umukobwa mwiza cyane bamwita Elza, arimo yihuta cyane maze agongana n'undi mutipe bita Steve ari kuva mu modoka. Elza: "Oh, munyihanganire, ntabwo nari ndi kureba aho njya. Sha, mfite stress nyinshi, ndi kujya mu nama kandi pe uko mbibona nshobora kuba nakererewe." Steve ati: "Nawe se uri mu bakozi bagiye kujya bakora amasuku muri kampani? Umva, inama ubu tuvugana imaze 15 minutes itangiye, ahubwo yenda kare turaza kuba duhura, dore nameneye na telefone." Elza: "Murakoze kandi munyihanganire, ndizera ko iyo phone itangiritse bikomeye." Elza yahise agenda yirukanka, azamuka ama escalier, arangije yinjira muri salle yari irimo abantu benshi cyane bari baje gukora interview y'akazi, barimo barahabwa briefing n'umugore witwa Madu, umugore ubona ko akuze cyane. Madu aratangira ati: "Mugomba kumenya ko iyi compound ari iy'akazi. Gukerererwa ntabwo byihanganira, nubwo mbona hari ababitangiye kubikora." Maze Elza yumva nawe bari kubwira, n'isoni nyinshi aragenda aricara mu bandi bakozi. Madu arakomeza ati: "Mabuja w'iyi kampani Samantha ni umuntu ukunda isuku cyane, akaba ari nayo mpamvu yifuje ko duharinga abakozi bashya. Mugomba kugenzura ko ahantu hose hakozwe isuku. Iyo myenda kandi mwambaye ntabwo ariyo muzajya mukorana, turaza kubaha imyenda y'akazi ya uniforme." Inama yarasojwe, bose berekeza mu byumba byabo bari bufatiremo umwambaro wabo, kuko imyambaro yabo yari iriho nimero bijyanye na size zabo. Aline, umwe mu bakozi bari bagiye kujya bakorana na Elza, bahuriye mu cyumba cyo kwambariramo. Aline ati: "Wow, mbega ukuntu ako kajipo ka uniforme kakubereye, umva wagira ngo bakudodeye uhari." Elza: "Sha, reka kuntera isoni, noneho iyi jipo bampaye ni ngufi iranyegereye, ntago nzi ko nayambara ngo binkundire. Noneho ampurisi mu kazi, sha wapi kabisa." Aline: "Nose ushaka ijipo irenze iyo? Uzi ko unsekeje, noneho irakubereye. Umva nkubwije ukuri, sinaherukaga kubona umukobwa uteye neza gutya. Hindukira nongere nirebere sha." Elza.